mata 2019 umunsi abanyarwanda n'inshuti zabo batangiraga icyumweru cy'icyunamo. Muri ubwo butumwa Kiliziya Gatolika yagarutse ku bari mu magereza kubera inkurikizi za Jenoside yakorewe Abatutsi, harimo abageze mu zabukuru n'abafite indwara zitandukanye. Abepiskopi Gatolika mu Rwanda bagasaba ko abo bantu bafashwa, hakanarebwa uburyo bakoroherezwa ibihano, ariko kandi nabo bagakomeza kwinjira muri gahunda yo gusaba imbabazi no kwiyunga n'abo bahemukiye. Ni ubutumwa butakiriwe neza n'abantu b'ingeri zitandukanye, by'umwihariko n'umuryango uharanira inyungu z'abarokotse Jenoside Ibuka. Mu itangazo ryashyizweho hagaragara kuri uyu wa gatandatu, rigashyirwaho umukono na perezida w'inama y'abepiskopi Gatolika mu Rwanda Musenyeri Filipo Rukamba, nuko Kiliziya Gatolika yavuze ko yisegura kuri ubwo butumwa ko muri iyo baruwa hari ibyakomerekeje abantu, cyane cyane ibirebana n'ibyo basabiye abashaje n'abarwaye cyane bari mu munyururu bafungiwe icyaha cya Jenoside. Kiliziya Gatolika ikavuga ko ibabajwe n'uko byakomerekeje abantu, cyane cyane bitewe n'igihe ubwo butumwa bwavugiwemo ko atari byo bari bagamije. Kiliziya Gatolika ikabisaba imbabazi z'uko yabivuze muri iki gihe gikomeye cy'icyunamo. Kiliziya Gatolika kandi yashimangiye ko izakomeza gufata mu mugongo abacitse ku icumu n'umuryango nyarwanda mu kwibuka abazize Jenoside yakorewe Abatutsi. Icyemezo cya Kiliziya Gatolika cyo gusaba imbabazi kikaba cyakiriwe neza, ndetse Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Professeur Shyaka Anastase abinyujije ku rubuga rwe rwa Twitter akaba yavuze ko ari intambwe nziza yatewe.